zakati tura babyeyi mwabyaye Noela namwe babyeyi mwakunze Noela uyu mukobwa niwe nkora Papa Sava nyuma uyu mubyeyi ni Bati utabashije kugera hano yanabyifuzaga ariko aramera neza ni wowe wa kabiri wakurikiyeho kwinjira muri Papa Sava n'ubu dushima Imana ko ntarahinduka atubereye umuntu mwiza Dani Fofo agira akageso keza ako kantu uzakitaho buri gihe ntabwo uzumva umuntu akubwira ngo Fofo yamuvuze Fofo yamututse Fofo yamuzimuye niwe umva umuntu abikubwira uwo muntu uzamubwira uti ntuzagarukire mu rugo baraha mbivuza ntabwo ari ibintu by'uburyarya ibindi byo simbizi ariko iyo ngeso arayigira nta magambo nta byinshi turabashimiye ubukwe bwiza ubwo nimumara kumara amavuta mumaze kuruhuka ntabwo aba babimenye ntabwo njyewe babimenye muzaze njyewe nzabayeho ni njyewe ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo ikiraro kiri hehe iwacu ni kure n'ikiyanza kiri hehe ariko muzayorora uko mubishaka ariko ndayemeye bitarenze tariki 25 z'ukwa 12